Karubanda. Aga kambe nambaye ingofero mucongo ubu. Ikintu nzira ni iki se? Ariko iyo ngofero Miki, nkuremo ingofero. Iyo ngofero bazayikwiciraho. Mbese nyikuramo. Burika. Yo. Rinda se si muzima cyane buriya. Ayarinda wagira ngo yize karate. Umuhungu wacu naramuka ari izindi nshuro rataturuse. Hano hari ibyana byinshi bijya byandikisha ngo bikunda Christian ukuntu aseka. Wabibonye nawe? Ngo afite fosete. Lejande yari yabibonye ariko yanga kubyitaho. Nese Kandi wabyitaho. nta kintu uba wabibonye. Urundi Wabyitaho ruki ntukubitwe. Urundi ukongera ukatuririza umwana, tuzahita tumuzanira ikindi cyana bayitamirira. Wari ibiryo. Harya Yo. Amaraso yavutse ku itariki 5? 4. 4. 4. Amafoto mwese muraza kuyabona mutari mwapostinga, ndaza kubaca muri Christian, twahita tuba abanzi biri seri. Christian, niba ushaka urupfasoma impyisi. Arajyaho saa 5:59, amafoto araza Yenda kuyageza 58 mukabona amanutse, mumenye ibyo ngiye gukora. Oya, yo nayisevinze. Icara ku meza nkubwire. Miki. Utegereje ko saa sita? Wagize n'ibiki? Daddy naguha amazi, baby, ngendananiwe umugongo ukunda. Ntabwo ndibuze muka mu mata no mu mazi. Hari umukobwa witwa Chance aravuze ngo Kristi uri mwiza ni ukuri, ariko nk'ubu urinda arinze iki? Nge narakubwiye ngo nari umuntu ushaka kuzacyura umunyu n'irindi. Rinda. Narinda. Rinda ashaka kuzacyura umunyu. Yewe, ayanjye nayakuyemo. Akaboko basi. Viyuzi zawe wazimazemo. Umva, nazimazemo pe. Babarira mu nkubitagwe wagira ngo njye nawe turavukana. Amara ibintu byo kuzajya ukubita mushiki wanjye ndakubujije. Yewe, Amara. Basari, uyu ninde? 15 ntibikunda n'iminota ingana. Mbese saa sita ijya nyuma y'iminota 15, hano biraza kuba saa 6 n'iminota 15. Mahombere yanjye nikundira Bruno, ariko ye akubanza ako iyo umuntu ashatse ubanza abagore bamukunda mwana. Uragushaka urebe ukuntu uri bujye ubona ibinyoni by'ubuntu, ni akazi kawe. Ibisuhagenge y'ubuntu. Ko nta kantu kari kwivugisha muri comment ko kankunda. Ntabwo bari kukureba. Wowe Sha. nta kintu bari gufatamo mwana. Banza iyo umuntu yashatse igikundiro cyiyongera. Ikibazo. Kristi. Yo. Nimuce kuri ba nuza muzana tuganire. Agari urashukana shaho. Nimuze dupositinga aha ngaha turi kumwe, we hari ushaka kubagishaho inama. Okay. Iyi ngorata iyo nama niyo umusare bangu. Nimurebe ba nuza mani. Nimufate umusare. Mwe mumyutinze mwese mbabwire. Twamyutinze. Yego, ariko buri kantu reka mbabwire ikibazo kiri hano. Nk'ubu ngubu noneho ni saa 7 z'ijoro, saa 5:30, ubu ngiye kubyuka sinikubitira umugore njye kuba. Kandi bakubwiye ko wari bukubitire kuri live, wakoze akazi wahamagariwe ukareka amagambo. Oya se. Ima. Weshira yesi ni. Mupfubuza Sumane ka nawe muzane n'ubundi ni mugenzi wa nuza. Ese sota arazira iki? Zamura sote. Sota ari hano se? Eh. Akora iki se? Asumani ni muzima mwana. Mupfubuza Sumani niwe muntu wagiye mu bintu byo gupfubura bikagira icyo bimumarira. Asumani se? Ariko ngo Asumani ngo azi guteka, ngo nibyo bibakurura. Manager wa Kagaragara. Guys, mutapinga umva. Yo. Umusare arabacaho se? Oya, agomba kuduca, oya, byanga ashingiye ku ki? Saa 6. Irenga ese asigaye azi gutanga gift? Ibaze ko atanga akarabyo mani. Karagiye. Cyangwa Linda baraguhombeje. Ariko ngo hano ngo hibereye umuforowazi wa danger. Nta kindi wahabona. Hari Facebook. Hari Facebook nyinshi. Na Nyamunini si umubonye se? Wa wundi utukana. Fisi Nyamunini aratukana se? Nagatukana. Hari nzi ko ari wa wundi Fisi utukana. Hayi amora. Nta kintu ndumva atukanaho, Fisi ni muzima. Nyamunini nagatukana. Abe barwana n'ubuzima ngo ajye no gutukana. Munini we. Eric Teke yamuhaye ngo fan ngo ituma telefone idashyuha. Yabuze imbaraga zo Eric kujya Teke kuyizana. yamuhaye ngo fan. Siwumva? Azamuka nyamayo. Nta kindi. Ibyo bintu babyita kubaga aga. Ntabwo nakubaga Ni inshuti yanjye. ukubaga. Twabanye mu Burundi. Fisi ni inshuti yanjye mwana. Uwo muntu mumuzane mubage, mumuzane, mumuzane mubage. Ngo babanye i Burundi. Ariko ubu Christian afite uruvugiro ra. Fisi, bimeze bite? Ni fresh, ni fresh pa. Fisi rata, Fisi tuziranye kuva kera, babwire. Umunsi Wakuze umunsi umufana. yaracuruza indaya se. Ariko aga. Ngo yacuruje indaya i Burundi. Ntore se arakubeshya. Yacuruje amazu. Akiri Linda. umukomisiyoneri, urabizi ibyo. Linda, reba.